Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Avuga rero ko yageze aho kugira ngo acengere abantu bize mu Rwanda, yashyizeho ikintu bitaga cercle de réflexion, ni ukuvuga ishyirahamwe ry'ibitekerezo. Aritangira ari kumwe na Musabe na Pasteur Bizimungu, urumva ko bari muri Bakari icyo gihe nkuko nabivuze. Ababwira ko bagomba gushaka abandi bantu bakajya muri iryo shyirahamwe ry'ibitekerezo. Avuga ko Pasteur Musabe atabikurikiye nkuko bigomba, ariko Pasteur Bizimungu akabyitaho ndetse akabishishikariza n'abandi. Avuga ko muri ibyo bitekerezo, muri iryo shyirahamwe ry'ibitekerezo yashakaga, yagombaga no gushyiramo abapadiri. Avuga ko yabashatse akababona. Avuga ko hagati nyine ya 1980 1999 abo bantu b'abapadiri yababonye, ariko avuga ko yahereye ku Gisenyi aho yaratuye. Icyo gihe umupadiri waje ngo ni Padiri Ntagara, niwe rero yahaye ubwo butumwa bwa mbere. Yaravuze ati nabwiye Ntagara ko agomba kugenda agashaka abandi bapadiri kugira ngo abakize icyo gitekerezo cyo kugira ngo bagerageze kuvugurura ubutegetsi bwariho icyo gihe. Yaravuze ati Ntagara rero namuhaye amafaranga yo gukoresha, ati ku buryo nyuma y'amezi makeya yari afite yari yarageze muri za province zose z'igihugu, aturetse muri Cyangugu n'atari yakagiye. Aravuga ati Ntagara twari twarasezeranye ko akora mu ibanga, atari ko yari yarabigezeho kuko yari yarashoboye kubona abapadiri muri za province zose zo mu Rwanda no mu madiyoseze yose uko ngana nkuko mbivuze, Cyangugu niyo yonyine batari yakagezemo. Avuga rero ko kuri icyo kibazo cyo gukomeza kuvugana n'abanyarwanda bari mu ngabo za Museveni, avuga ko Mazimpaka yageze aho akamuhuza n'abasirikare bari barimo, aribo cyane cyane uwo yahuye nawe wa mbere ngo ni Dr Peter Bayingana wari major icyo gihe. Hanyuma arangije kuganira nawe ngo niho yumvise ko amaze kumutekereza uko bizagenda, ngo niho yumvise ko b'abahungu bafite umugambi nabo ufatika ushobora kuzahindura ibintu nkuko kaje guhakwa yari yarabyifuje. Aravuga ati maze guhura na Bayingana nasubiye i Kigali, ariko nasubiye i Kigali numva ntitira, ati mvuga ngo none za maneko z'u Rwanda zaba zambonye, ati ariko nari ati mu bundi buryo nari nishimye kuko nari nabonye ko hari abantu bafite umugambi ufatika usa naho n'uwo natekereje kuva mu myaka ya za 1965. Ati byarakomeje kuko nagiye guhura na Kagame, ati Kagame we twahuriye i Frankfurt mu Budage, ati icyo gihe twahuriyeyo hagati kuva kuri 31 z'ukwa gatatu 1990, ati kuko nari nagezeyo ku itariki 30, ati Kagame duhura ku itariki 31 z'ukwa gatatu 1990, ati muri Hotel Intercontinental Frankfurt. Ati icyo gihe yamuhaye gahunda bafite, ati numva ifatika, ati kandi numva yisobanura neza. Ati ubwo rero byari bihuye n'ibyo Dr Peter Bayingana yari yambwiye. Ati icyo kora wasangaga Peter Bayingana na Paul Kagame ari imico ibiri idahuye. Ati Kagame yari umuntu ukonje usa naho atayati, naho Peter Bayingana wasangaga ari umuntu usa naho ashyamadutse kurushaho. Ati njya gutandukana na Kagame rero namuhaye inyandiko nari mfite mu page 10 nari nateguye kuva kera, nyine muzi ko yavuga ko yari afite gahunda. Iyo gahunda rero yari yanditse mu page 10 yayisigiye Kagame, ati reba nanjye ibyo natekereje kuva kera namwe nibyo mugezeho, mbese umva ko imigambi yari imaze guhura. Aravuga ati mbere ko njye guhura na Kagame Frankfurt nari nahuye na Fred Rwigema, ariko ntabwo igihe cyabaye kirekire ngo tuvuge na Kari Murore. Ati twabikoze nyuma tumaze ibintu bimaze kujya mu buryo. Nibyo avuga nyine. Aravuga ati tumaze kuvugana na Kagame, ati nagize ikintu kimeze nk'igishyika ko rwose ibintu natekereje kuva kera, kuva muri 1965 byari byarandemereye, noneho bigiye kujya mu buryo. Mu Gifaransa avuga ngo à la fin de la conversation avec Paul Kagame, j'ai la sensation qu'une génération nouvelle partageait avec moi le poids qui pesait sur mes épaules depuis 1965. Akavuga ati narishimye kumva hari abantu bakiri bato bafashe umugambi nk'uwo nari mfite kuva muri 1965. Ati kandi ntabwo ati numvaga bizakunda ko hagiye kuba ikintu kimeze nk'ishyirahamwe rigiye guhindura ibintu. Ati nubwo wenda atari njye uzaba uritegeka. Ati icyo gihe byaranadufashije, ati kuko
mu Rwanda icyo gihe abantu bari barangariye mu bintu bya Kibeho, ati ndetse n'abategetsi bakuru wasangaga bose barwanira babyiganira kujya kureba amabonekerwa ya Kibeho. Ariko asa naho avuga ko byabahaye ahubwo uburyo bwo kugira ngo kubera ko ari ibyo bari barangariyemo kugira ngo nabo bakore ibindi. Avuga rero ko muri iyo ntambara yari yatangije yageze aho afata ajya mu binyamakuru, aravuga ati burya intambara nayo irwanwa n'ibinyamakuru. Avuga rero ko yafashe uwitwa Rwabukwisi Vincent mu myaka ya 80, mu myaka ya 90, hanyuma afata n'uwitwa Noel Rugerinyange ngo ari umunyamategeko. Nibwo rero bashinze ikinyamakuru cyitwa Kanguka. Kanguka rero yararikoroje abari mu Rwanda ngira ngo murabyibuka. Yagezeho rero uwo Ravi na Noel Rugerinyange bashyiramo na Ngeze Hasani. Ngeze Hasani ngo icyo gihe yashyize kioske kuri station ya essence yari mu mujyi wa Gisenyi, nyine yategekwaga n'uriya Specioza mu Runkwere. Noneho ngo abwira kaje kwa ati Ngeze Hasani ntacyo atwaye, nawe reka tumureke yishyire kioske hano kuri station ya essence. Nawe rero ageze aho akorera icyo kinyamakuru cya Kanguka. Yageze avuga ko no muri politiki yageze agakomera, akajya atoresha abadepite. Avuga ko yigeze gutoresha umudepite witwaga ngo Andre Munyempanzi, uretse ko yageze agapfa, ariko avuga ko ari wari warakoze ku buryo atorwa akajya mu nteko y'abadepite. Aravuga ati muri icyo gihe sinifuza gutekereza ko intambara ari ngombwa, atari ko uko bireba ibintu byari bihari, ati intambara nta kuntu itari kubaho. Aravuga ngo à l'époque je ne voulais pas croire la guerre inéluctable. Ngo mais les événements en gestation pouvaient remporter sur la vision pacifiste de mon esprit. Ni kuvuga ati nubwo na umunyamahoro, ariko ibintu byari birimo biba byerekanaga ko intambara ari ngombwa. Avuga ko muri ya groupe yabo ya cya gikundi bari bashyize cyo gutekereza, avuga ko Pasteur Musabe na Pasteur Bizimungu bari baremeye kumuherekeza nagenda, ariko ngo Pasteur ku munota wa nyuma arabyanga, ndetse n'uriya Noel Rugerinyange nawe arabyanga. Avuga kandi ko inkomoko icyatumye ibintu byihuta muri 88 mu kwezi kwa kane ariho bishe Colonel Mayuya. Colonel Mayuya rero ngo akaba yari umwene wa Pasteur Bizimungu. Icyo gihe rero kaje kwa ngo yabonanye na perezida, aramubwira ati bose Mayuya se buriya byagenze bite. Habyarimana bamubwira ko ikibazo kizwi ko n'umuntu wamwishe yafashwe, ko ikibazo barimo bagikurikirana. Ashatse kugira ngo ngere kubona na Habyarimana kuri icyo kibazo, ngo Habyarimana yaramwangiye, ngo ahubwo abaza abo bantu ngo bamubaze impamvu icyo kibazo cy'urupfu rwa Colonel Mayuya kimushishikaje. Avuga kandi ukuntu abana be bageze bakaba inshuti z'abana bo kwa Habyarimana, ariko ngo akababwira ati mujye mwitonda shahu, mbese ngo yarabigishe kuri Nyarugenge kugira ngo bataba basama. Ibyo nabyo akavuga ati kutarera abana gutyo n'ukunyagoza igahera. Ariko muri byose yateguraga yaravugaga ati ibi bintu bizagenda bite. Noneho ngo atekerezaho ko ayo masosiyete yose yaramaze gukora, ariko rwako ari RP, ari yo ku Gisenyi ngira ngo yitwaga Sodevi, n'ibindi byose yakoraga. Aravuga ati nagezeho mbona ibi bintu bitazakunda, ati kandi niyo nava mu gihugu. Noneho akora icyo bita koperative. Koperative rero ni ukuvuga ko abakozi bose bagombaga kugiramo imigabane. Noneho ngo abishyiramo iyo koperative ayita CGK, Koperative Gestionnaire de Kigali. Noneho ngo abantu rero bayiyoboraga ni abakozi b'imena, uwitwaga Ayozi niyo yita wari ushinzwe iby'amategeko, na François Ngarambe wari ushinzwe ibyerekeye iby'imari. Iyo CGK rero yari afitemo imigabane 86%, iyindi yose ikaba iy'abakozi. Kaje kwa rero amaze kuba igihangange, bigeze mu 1989, hasigaye umwaka umwe intambara itangire. Aratangira ubwo igitabo turi hafi kugisoza, ari mu gika cya 10 ni gika cya 9, avuga la violence, no kuvuga amakuba. Aravuga ati depuis 1989 j'avais commencé à publier des interviews critiques sur la situation politique du pays. Je soulignais le danger représenté par la manipulation politique des ethnies à travers les années de l'indépendance et l'absence chez les dirigeants
de vision globale des problèmes qui préoccupaient le pays. En réalité, j'avais déclenché la troisième phase de mon combat. Après le long et difficile tissage d'une ère de la guerre, les multiples expériences vécues, le délicat exercice de recrutement des collaborateurs acquis à la cause, j'estimais arriver à l'étape de la médiatisation du plus grand mal rwandais et le temps de crier au peuple le slogan Kanguka, réveille-toi. Urumva rero yaravuze ati kabisa ibintu mbaze kubishyira mu buryo amafaranga ndayafite ahasigaye noneho tugiye kubishyira mu binyamakuru tubisakaze tubwire abaturage tuti mukanguke. Avuga ko icyo gihe yaganiriye n'umunyamakuru witwa Gasasira Gaspard wari mu kinyamateka, amubwira ko havutse iriya koperative yitwa CGK, amubwira n'impamvu yayishyizeho. Hanyuma icyo gihe rero ngo niho yanashyizemo kritika abategetsi b'icyo gihe, kuko yarabonye uruvugiro nyine muri icyo kinyamakuru. Muri ibyo byose rero yagomba gushaka n'indi mpamvu, kuko aravuga ngo ku itariki ya 19 ishyira ya 20 mu ijoro ngo hari abakomando baje kumutera ku Gisenyi hariya, ngo bari abantu 5, komando igizwe n'abantu 5, ariko ngo ntibabishoboye kubera ko nyine yari yarabiketse afite abantu bamurinda. Ngo yari afite umugabo witwa Gandi ngo yari yamuhaye pistolet. Gandi rero yararashe ngo abo bantu bariruka, buke hakurikiraho za interrogatoire nyine bababaza ninde warashe imbunda mwayikuyeho. Gandi rero kaje kugwera yamuga ati uzakubaza usambure ko ari ngiye warashe, ariko Gandi ngo pistolet yarayifite yihisha mu gihuru kuko yari nk'umurarizi, arashe abo ngabo bariruka. Iyo mbunda ngo yari pistolet rero ibonye nyine ayihawe byewe n'amategeko, ariko nta wundi yashobora kwitiza. Niyo mpamvu ngo yatinyaga ati bamenye ko ari undi wayirashishije byaba ari ikibazo gikomeye cyane. Avuga rero ko muri ibyo byose amakuru menshi yakeshaga Specioza ko umuronkere ko ari rimwe na rimwe nabo ba officier baza kumureba bakamubaza ibyo kakaje guhakwa, ndetse bakamubaza n'ibindi byose byerekeranye na n'icyo gitero. Specioza rero agahita aza kwibwira kaje guhakwa. Avuga ko ibyo bitero byabaye umusubizo kubera ngo ko ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa gatanu n'ubundi muri uwo mwaka ngo n'ubundi barongeye baramutera, ndetse bashaka kwica n'abana be babaroze, ngo bari bashatse kurugu witwa Christian. Umuntu washaka kumurora mu gihe baramufashe yitwaga Manzi Jamal, ndetse ngo avuga n'abamutumye. Avuga rero ko abonye bigenze bityo yafashe abana n'umugore abohereza i Kampala mu Bugande kugira ngo babe bavuye muri iyo vuruguvurugu, noneho we asigarana n'umuhungu we Christian. Akomeza avuga ko kuva ku itariki 26 z'ukwezi kwa gatanu nyine abasirikare baraje ngo bagota aho yaratuye hariya ku Gisenyi bafite bya byombo bavuganamo, mbese ku buryo ngo nta muntu winjiraga iwe. Ariko akavuga ati hari abantu batandekuye banguye mu mugongo, ayangira akavugamo Specioza mu Runkere n'undi mudamu witwa Françoise Mukakigeri, bose ngo barakotsoye ku buryo ngo bageze bakabona uruhushya rwo kujya binjirayo bakaza kumuganiriza kugira ngo barebe uko yaramutse. Niba rero ngo bamuzaniraga n'amakuru yiravugwa hanze, kuko kaje guhakwa nyine yari yaratanze nyine amakuru, yarashyize ikinyamakuru, mbese ibintu bye byari byarasakuje. Kaje guhakwa ngo byakomeje kugira ngo icyo wagezeho yandikira abategetsi, yandikira perezida wa tribunal kuri izo manza zari zikomeje z'uko barashe. Ibaruwa rero ngo ayiha Specioza niwe wagendaga ajyana ayo mabaruwa aho hantu hose mu bategetsi. Avuga ko ibintu byo byasakuje cyane ku buryo ambasaderi y'Abanyamerika ngo yaje kumusura iwe, ndetse asurwa nanone na Musenyeri Faustin Ngabo wari kuri Goma, asurwa na Wenceslas Karibushi wari Musenyeri ku Nyundo. Mbese ibintu bye ngo byarasakuje ku buryo abantu bamushyigikiye bari benshi, ndetse harimo na Amnesty International nayo yabyivanzemo. Icyo gihe kandi muri Amerika wa mugabo wa Professor Alexander Kimenyi
ngo nawe yaratabaje atera akamo, yandikira papa Paul wa kabiri, yandikira perezida Bush, yandikira Mitterrand, yandikira umwami Baudouin, yandikira Museveni, yandikira Mwinyari, mbese yandikira abantu bose bisi atabaza avuga icyo kibazo cyakaje kuba kw'abasirikare bamuteye iwe mu rugo ko badashaka kwasohoka. Kaje kuba rero yageze aho arakameza, kuko mu gika cya 10 cy'icyo gitabo aravuga ati mu 1990 umutegetsi amwita souverain, umutegetsi mukuru yashatse kungirira nabi, atari ko kubera kungirira nabi nanjye nafashe umugambi wo kumugirira nabi. Ati nibwo bwa mbere numvise mu mutwe wanjye, muri roho yanjye, mu bwenge bwanjye harimo ikintu rwose gisara na vuruguvurugu kimbaza niba ibyo bintu ushobora kubikora. Mu gifaransa wenda niho byumvikana, bumva igifaransa aragira mu masomeri, aravuga ati en 1990 le souverain m'a agressé et à sa violence j'ai décidé de répondre par la violence. Je ne pense pas avoir autant agité mon esprit comme pendant la période de mon encerclement. Et je ne crois pas que je pourrais encore si jamais la même situation devait se représenter, car j'y ai probablement vidé mon carquois et consommé les ressources de ma besace de magicien. Aravuga ati icyo gihe mvuga ko icyo gihanganye nanjye nzagitera, ati nashyizemo imbaraga nyinshi zo mu mutwe, nakoresha ubwonko bwanjye cyane, ati ku buryo hari byongeye kuba ntabona imbaraga zo kongera gukora nk'ibyo nakoze. Kuko aravuga ati icyo gihe impamvu byagenze bityo, nari maze gufata umugambi ukomeye cyane umuntu w'umusivili usanzwe atafata. Ati nari niyemeje gukuraho ingoma y'abasirikari imaze imyaka 17. Ati kandi nta basirikari mfite, kandi nanjye nta umusirikare. Mu gifaransa aravuga ngo en effet je venais de décider ce que notre civil de ma connaissance n'avait jamais tenté: organiser le démantèlement d'un régime militaire vieux de 17 ans, sans militaire et sans être militaire. Ati nari ngiye gutera ingoma imaze kuba ikigugu, nta umusirikare, kandi nta n'abasirikare mfite. Yaravuze atari ko muri uko gutekereza nkoresha ubwenge bwanjye, naravuze ngo reka ndebe, ati nsubiramo ibyo nshobora gukora, ati nsanga nshobora kwemera nkayoboka Habyarimana, ati cyangwa se nkamurwanya. Ati nafashe rero iryo hitamo rya kabiri. Aravuga ati kuva nasohoka mu binyamakuru nkavuga ibibazo byose hanze, ati leta y'u Rwanda n'abayitegeka ati baratitiye bose, ati kandi baratitira ndabibona, ati n'isi yose irabibona, abanyarwanda barabibona. Avuga ko muri amezi yatitije u Rwanda ari kuva mu kwezi kwa 6 kugeza mu kwezi kwa 8 muri 90. Ati kugira ngo batitize nafashijwe n'ibintu bitatu. Ati nafashijwe nuko hari uruzinduko rwa papa rugiye kuba, ati mfashwa nuko abo bategetsi bose bari bigwijeho ibintu batagikurikira ibya politike, ati hanyuma mfashwa n'ibintu by'amadini n'abapfumu nabyo byari byeze muri icyo gihe. Yaravugaga ati Habyarimana muri icyo gihe nta kintu na kimwe yari gukora kugira ngo uruzinduko rwa papa rudapfa. Ati ibyo rero byaramfashije cyane. Naho rero muri byo kuvuga ko yifashije ibintu by'amadini n'indaguza abapfumu, aravuga ati nari nzi umugore wari umupfumukazi, kandi nkaba nzi ko rimwe na rimwe aragura bikagira kwa Habyarimana, ariko ibintu yakoresheje n'igitangaza. Yaravuze ngo hari umupadiri yabonye wo ku Gisenyi aho ngaho, ngo aramubwira ati uzagenda ubwira uriya mupfumu w'Icyangugu azakwiza igihuha agende kigira kwa Habyarimana, avuge ko agomba kureka kaje guhakwa, ko natamureka bizamuviramo ingaruka zikomeye cyane. Ati ubwo butumwa bw'umupfumu nzi ko bwamugezeho, ariko murumva ko kaje guhakwa ntabwo ari umuntu woroshye. Aravuga rero ati kuko nari nafashe ubwo buryo bwo kuzarwanya iriya ngoma y'igitugu, ati ibyakurikiyeho nuko nari ndangije gukora kiriya gice cyo kwitegura psychologiquement, ni ukuvuga ko yaramaze imitima y'abantu n'iy'abantu bakora politiki yaramaze kuyemeza cyane cyane, noneho bashyiramo n'ibyo by'ubwo buhamya. None aravuga ati nari ngiye noneho gukora ikintu cya gisirikare cy'intambara. Yaravuze ati rero icyo gihe nashatse abantu bose
babasore twari tuziranye abo nafashije ababyeyi babo ati hari abahungu bari bavuye mu Bugande kurwana muri yenera nyine kwa Museveni ati abo bose narabashatse baraza ati noneho ati ngura imbunda nzigura muri Kongo ati bakagenda bazifungura bakazi kugira ngo bashobore kuzizana biboroheye. Hanyuma aravuga ati narabazanye mu rugo bose bari bageze kuri 30 ati baba nk'ingabo zanjye ati baratangira bakora imyitozo biga kurasa ati ndetse tushyiraho na discipline uteye amahane tukamufunga ati mbese zari ingabo mu rugo rwanjye kugira ngo nihagira uvuga tuzahangane. Arabivuga rero mu gifaransa akavuga ati quelques-uns venaient juste de rentrer muri abo basore ati quelques-uns venaient juste de rentrer de la guerre de libération conduite par Museveni et gagnée en 1986. Ils allaient constituer une milice à l'intérieur de la parcelle. J'achetais les armes à feu qu'il fut facile aux guerriers de faire traverser la frontière et d'introduire clandestinement dans mon domicile par pièces détachées. Le nombre de miliciens et le service logistique atteignait la trentaine. Pour faciliter la discipline et le commandement, je créais une hiérarchie où il y avait un chef et 2 adjoints qui formaient avec Christian et moi la direction de la milice. Un code fut rapidement établi et accepté pour punir l'indiscipline et les diverses fautes. Il prévoyait l'application des peines corporelles et la prison que nous avions aménagée dans la parcelle. La plus grande peine fut prononcée contre un jeune homme qui s'était présenté comme ancien capitaine de l'armée régulière ougandaise, alors qu'il n'était qu'un simple chômeur de la région de Rutshuru. Resté en prison jusqu'à la fin des événements, ses camarades l'avaient surnommé Mandela. Les 30 pensionnaires subissaient un entraînement tous les soirs de 19h à 21h qui se faisait dans un vacarme assourdissant, accompagné de chansons patriotiques et des mouvements de libération du Mozambique et de l'Ouganda. Après le souper du soir et le matin, après le petit déjeuner, ils regagnaient les places qui leur avaient été assignées pour être bien vus, les armes à la main, par les passants et les militaires des alentours. La phase finale fut la démonstration de notre arsenal qui déclencha la plus grande panique jamais vue dans les annales de la garde nationale et des forces armées rwandaises. Mwabyumvise rero nuko kaje koko aravuga ati abo bantu 30 bari wanjye bari bafite intwaro buri ku mugoroba bakagomba gukora imyitozo kuva saa moya kugera saa 3 ati ndetse bavuze umugabo bafunze kubera ko yarabeshye ko yari umusirikare aravuga ati kandi iyo bakoraga imyitozo bayikoraga basakuza mbese babikora nk'abakomando mwarabonaga abakomando birukaga mu mujyi ukuntu bagendaga bavuga baririmba nabango niko babigenzaga noneho abaturage bo hanze aho ngaho n'abandi basirikare bari baje kurinda kwa kaje kwa Kongo bagakangarana. Aravuga ati kugira ngo ntere ubwoba ati aba basirikare banjye ati harimo babiri bambaye nk'abafedayine murabona abafedayine bambaye bya bitambaro by'umweru kwa Yasser Arafat ati bari bambaye ibitambaro by'umweru bakabihozamo ati ndetse ati bakajya hirengeye bagasa n'abarimo bashaka kurasa misile balistique izi za misile zirasa indege ati abo bantu b'abasirikare bose babibona ati kuko ikigo cy'abasirikare iyo bazamukaga hejuru barebaga wanjye mu gikari ati ibyo byose rero tukabikora ati kugira ngo tubatere ubwoba. Mu gifaransa avuga ngo afin de créer l'imagerie du terrorisme palestinien, 2 miliciens enturbannés donnaient l'impression d'essayer un missile balistique capable de tirer à des kilomètres. Avuga rero ko muri icyo kigo cye yashoboye kugira za Kalachnikov 15 imbunda 4 za FAL n'imbunda 3 za Uzi amapistole menshi hanyuma amagrenade 50 y'ubwoko bwose hanyuma noneho ngo akwiza ibihuha ko afite n'izindi ntwaro ngo zikomeye cyane hanyuma igihuha kigakwira ko ashobora kugira misile bishobora kurasa ni Kigali kubera ko ngo afite abantu b'abafedayine babo muri Palestine n'inkotanyi ndetse n'abandi ba makizari bo muri Vietnam. Mu gifaransa avuga ngo notre armement réel
était symbolique. Nous avions 15 Kalachnikov, 4 phares, 3 Uzi, des pistolets et une cinquantaine de grenades de toutes sortes. Des bruits couraient sur les armes sophistiquées installées dans ma résidence. On parlait d'une place forte d'où l'on peut tirer jusqu'à Kigali, gardée par des terroristes palestiniens, des Inkotanyi et des maquisards du Vietnam. Avuga rero ko amaze kwerekana ibyo bintu bimeze bityo ko bashushe naho bamugirira agahenge kubera ko ngo akeka ko bagomba kuba bari bagize ubwubahane. Avuga rero ko muri icyo gihe nyine yari afite izo ngorane, yakomeje kuvugana na Paul Kagame na Fred Rwigema bamubwira bati bavuye muri icyo gihugu kuzahagwa, ariko ngo bamutumagaho bakoresheje witwa Damas Bunzigiye, umwe mu muryango we wabaga muri Congo, akambuka akaza kumuha ubutumwa. Icyo gihe mbibutse nyine ko avuga ko umugore n'abana bari mu Uganda bari kumwe na Antoine Mazimpaka, ariko bakomeza gucuruza muri ya sosiyete ya Korwako y'i Buganda. Avuga rero ko yari yarabajije Pasteur Bizimungu niba yemera nk'abandi barwanashyaka bose kuzafata intwaro kugira ngo arwanye u Rwanda. Pasteur Bizimungu ngo icyo kibazo ngo yari yakibajije n'uwitwa Noel Rugerinyange. Pasteur Bizimungu rero ngo yarabyemeye, noneho ngo akaza ava i Kigali akajya ku Gisenyi kugira ngo babisubiremo. Noneho ngo babyemeranyaho, bakomeje kuvugana inshuro nyinshi ngo babyemeranyaho. Noneho bamaze kubyemeranyaho rero ngo bumvikana ko umuryango we wa Pasteur Bizimungu uzajya muri Kenya, bitwaje ngo ko bagiye kwivuza. Hanyuma ngo bumvikana nyine ko bazanahunga bakava mu Rwanda ku itariki ya 25 z'ukwezi kwa munani 1990 saa moya za nimugoroba. Avuga ko abo bantu bagera kuri 30 bariwe b'abasirikari be nta n'umwe wari ubizi, ngo ko babimenyeshejwe iminota 15 isigaye ngo bafate isafari. Urumva rero bose barabajyanye muri ayo masezerano nyine. Bamaze ngo kugera Bugande barongeye basinya ndi bumvikana ko intambara nirangira ngo bazasubira mu kazi kabo, batazajya muri politike, hanyuma ariko ngo bagakomeza gushyigikira FPR. Ubwo rero iyo ajya kurangiza mu gitabo cye mu mapaje ya nyuma, mu mpapuro za nyuma, avuga ukuntu Pasteur Bizimungu yageze iwe ku itariki 25 z'ukwa munani 1990 nyine bagiye guhunga, ngo yahageze ngo saa moya zuzuye, ngo hasigaye umunota umwe. Ngo yari yaje ari muri Mercedes y'ubururu ya Electrogaz. Kaje kwa avuga ko yari yateguye imodoka 8 zirimo amajipo 2 manini yari yahawe na guverinoma ya Congo, yakodesheje avuye i Goma. Hanyuma rero abantu kujyamo bose bakagomba bamenya bari bo, buri muntu bakagenda bari bo ari we. Hanyuma rero itariki yavuze ko batayihisemo gusa, kuko ngo iyo gihe mu Rwanda hari isiganwa ry'amagare, abantu benshi rero nibyo bari barangariye. Hanyuma ngo ni Goma hari imihango yo gushyingira y'umuntu wari ukomeye ku buryo abategetsi bose arimo bari bagiye, mbese nta muntu wari uhari kubatangira. Avuga ko yagiye muri Mercedes ya Pasteur Bizimungu, noneho akicara inyuma we na Christian, noneho Bizimungu agatwara, noneho hakaba undi muntu uri impande ya Bizimungu wari uzi inzira neza, akaba ari umwicara impande, noneho ngo baragenda izindi modoka zibakurikira. Avuga ariko ko mbere yo kugenda yahaye ubutumwa witwa murumuna witwa Innocent Yakaremye, ngo niwe wari umuhererezi wabo, ubutumwa bwo guhanyina, mbese agomba kuba yaramusezeragaho. Avuga rero ko bagiye bakagera i Kampala mu gitondo mu masaa 9 mu gitondo. Urumva bari bavuye hariya ku Gisenyi saa moya za nimugoroba. Bageze rero i Kampala mu Bugande, bambutse umupaka wa Bugande saa 9 zo mu gitondo. Avuga rero ko amaze kugera i Bugande, Habyarimana ngo yaje kureba Museveni amubwira ko bagomba gufata kaje kwa bakamugarura mu Rwanda. Museveni akabimwangira. Avuga ko bageze i Bugande bakomeje kujya bavugana na Fred Rwigema we na Pasteur Bizimungu, noneho ngo agakomeza no kuvugana na Paul Kagame kuri telefone, kuko icyo gihe yari yagiye muri Amerika. Ariko akaje kuvuga ko Habyarimana yakomeje gusaba Museveni ko abo bantu bagarurwa mu Rwanda. Noneho ngo Rwigema aravuga ati umva, ibi bintu bimeze nabi, igihe bazashaka kubasubiza mu Rwanda ntabwo nzi ko nzashobora
kubavugira ibyiza nuko mwava muri Uganda. Avuga rero ko intambara iteye wa muhungu we Christian yagiye kurwana ariko ngo akagaruka nyuma y'ukwezi agaceceka kubera ko yarazi ko bishe Fred Rwigema ngo ntacyo yigeze avuga, yabeguye ari uko inkuru yasakaye. Avuga ko Kagame nawe agarutse mu Rwanda nyine Rwigema amaze gupfa yanyuze i Londres agacumbika ku muhungu wa Kajugwako witwa Serge, akaba ariyo arara, hanyuma akamuha n'impano zo kumuzanira. Kajugwako rero ntabwo ngo byamworoheye kuko mu kwezi kwa 12 Museveni yavuze ko agomba kuva mu gihugu, agomba kuva mu Buganda. Icyo gihe yamwirukanye hamwe n'undi witwa Karoretwa, ariko ngo Kajugwako ntabwo yagiye. Karoretwa niwe wagiye ajya muri Tanzania. Kajugwako yaravuze ati ngiye nahura n'abantu bo kwa Habyarimana bakansinda mu nzira. Noneho ngo yagumye muri Kampala arihisha kugeza mu kwezi kwa 3 kwa 91 yari akiri muri Kampala yihishe. Avuga rero ko yihishe noneho agashaka passport y'abanya-Uganda. Yari afite passport ngo irimo visa y'imyaka 2 ishobora gutuma yinjira mu Bwongereza, ariko ngo aratinya, aravuga ati niba baramenye ko ndi muri FPR. Noneho ngo afata passport y'Ubugande kuko icyo gihe Abagande bashobora kwinjira mu Bwongereza batatse visa. Ariko ngo ageze ku kibuga cya Hefu mu Bwongereza baramutangira, baravuga bati kuvuga kuko ngo yari kumwe n'umugande witwa John Maridadi, yavuga ko ari comptable we. Undi akavuga ati ngewe ndi rwiyemeza mirimo, uyu ni comptable wanjye tuje mu byashara hano. Undi akavuga ati bishoboka bite ko iryo zina ryawe n'ubwa mbere uje hano se ko tureba mu byo byacu utarimo, bishoboka bite? Noneho ngo baragenda basaka imizigo ye, basanga harimo za carte de visite n'utu dukarita batanga iyo ugeze ahantu kugira ngo yerekane uwo ari we. Basanga Kajugwako ni PDG, basanga ni ategeka amabanke, basanga iki, baravuga bati watubeshye, kandi watubeshye gusa, kandi tubona waraje na hano inshuro nyinshi, tubona ufite na visa. Baramureka rero ngo arinjira. Avuga rero ko wageze mu Bwongereza muri za 1992 yongeye akiyunga na Faustin Twagiramungu, muribuka ko bari barashwanye muri cya gihe cya Steel. Akiyunga nanone n'abandi bose batari bavugaga rumwe, akajya batelefona ko bari mu Rwanda, ariko yabaga bakeneyeho wenda kugira ngo mubwire uko mu Rwanda byifashe. Avuga kandi ko muri icyo gihe ari i Londres, icyo gihe Paul Kagame ngo icyo cyose yazaga i Londres yacumbikaga iwe. Noneho ngo akamubwira nyine uko mu gisirikare mu bigenda, ndetse icyo gihe ngo Kagame yajeyo barimo barwanira mu Miyove, amubwira ati tugeze mu Miyove. Avuga ko i Londres naho yamenye ko atari afite amahoro, akomeza gusa naho abaho yihishe. Hanyuma ngo ava mu Bwongereza mu kwezi kwa 8 muri 1992. Ageze rero ku kibuga cya Entebbe agarutse ngo yarahise nta kibazo gihari kuri migration, ariko yari afite ngo ibintu byinshi cyane. Yari afite ngo ibisanduku binini bya mare 4 byuzuye imyambaro y'abasirikare agomba kubijyana ku Murindi. Noneho ngo arahaguma birananirana, ariko abo bategetsi ba FPR ngo baragenda bajya kubwira abategetsi ba Uganda, noneho ibyo bisanduku barabirekura. Avuga ko yageze i Kampala akongera akabaho asa n'uwihishe buhoro kugira ngo atagira umumenya, ndetse ngo ajya kuba mu majyaruguru ya Uganda ahantu hitwa Arua kugira ngo nyine batongera gukomeza kumushyiraho ingenza. Hanyuma avuga ko muri icyo gihe nyine abana be yasanze barakuze, ndetse akabohereza kwiga witwa Angeline na Angelique, akabohereza kwiga muri Amerika. Murumva ni kera icyo gihe. Hanyuma abinyujije kuri Alexander Kimenyi niwe wabakiriye. Ubwo rero avuga nyine ko FPR yari imeze neza, akavuga iriya mibonano, iriya mishyikirano yarusha uko yagenze, ko FPR yavuyemo ikomeye kugeza igihe bemeranyije ko haza ziriya nkotanyi 600 muri CND. Kajugwako nawe rero yari azirimo, nubwo yari yavuze ko azakomeza akazi ke k'ubucuruzi. Muri abo ngabo bari baje 600, muribuka ko harimo n'abadepite ba FPR bagombaga kujya mu nama y'igihugu ishinzwe amajyambere. Icyo gihe rero Kajugwako yari yaje nk'umudepite, ngo bari bamubwiye batuza abadepite ariyangira, ariko ageze baramubwiye bati uzaze wenda uzayivemo nyuma, ariko ngwino tujyane. Nuko rero baje hariya
muri CND hariya mu mujyi ngo bahageze itariki 28 z'ukwezi kwa 12 mu 1993 bari kumwe n'abo basirikare 600. Avuga rero ko abo bantu ba FPR bageze izo nkotanyi 600 zigeze mu mujyi, abantu bo mu mujyi benshi ngo barahuruye berekana nyine ko mbese bashyigikiye FPR, kugeza igihe nyine ngo byabereye ikibazo, noneho bakabona ngo hari abantu bazahagwa. Noneho ngo FPR ivuga ko ba bantu b'abasivile baje kubera ko n'amasezerano ya Arusha yari yananiranye kuyashyira mu bikorwa, bavuga ko abo bantu basubira ku Murindi. Nuko rero kaje ko yasubiye ku Murindi. Avuga ko ku Murindi yari aturanye na Pasteur Bizimungu na Patrick Mazimpaka na Seth Sendashonga mu nzu imwe. Hanyuma impande yabo ngo hari hatuye Kanyarengwe Alexis na Paul Kagame, icyo gihe wari vice president ariwe unategeka n'ingabo. Avuga rero ukuntu indege Habyarimana bayimanuye, ntavugwa yimanuye, ariko avuga nyine ko atemera, bavuga ko ariyo yatumye haba buriya bwicanyi ndengakamere. Hanyuma urugamba nyine rurakomeza, baratsinda, bafata Kigali ku itariki 7 z'ukwa 1994. Hanyuma bashyiraho guverinoma nshya yariwe na Faustin Twagiramungu. Hanyuma avuga ko icyo gihe we yabaye nyine depite. Hanyuma mu gushyiraho perezida wa repubulika bari bashyizeho abantu batatu, hari Pasteur Bizimungu, hakaba Alexis Kanyarengwe na Seth Sendashonga. Paul Kagame ngo arabyanga, ashyigikira ko hajyaho Pasteur Bizimungu, niwe rero wabaye perezida wa mbere. Hanyuma Paul Kagame aba vice president. Babwiye ko icyo gihe kaje kwa we yabaye depite. Avuga rero ko yongeye kubona special za Murorunkere n'uriya witwa Françoise Mukakigeri, ko yari yarababwiye aho intwaro ziri, baragenda barazihisha barazitaba. Bagarutse rero bamweretse aho ziri, barongera barazitaburura, barazikoresha baziha abasirikare. Ikindi gikorwa kaje kwa yakoze nuko urumva bamaze gufata ubutegetsi, ni depite. Ikindi gikorwa yakoze rero n'ukujya mu giturage ku Gisenyi. Avuga ko hagati ya 1995 na 1996 yari yarongeye ashaka abamaneko be, ndetse ashaka n'abandi. Muri abo yari yashatse ngo batatu bari barahunze bari muri Kaya Mugunga. Hanyuma agerageza kwinjira hamwe nabo kugira ngo bavugane. Ashyiraho rero icyo bise Comité pour la pacification des secteurs, ariyo yise ngo ni Aide du Peuple. Ni ukuvuga za komite zo gushyira umutekano mu masegiteri, abyita ngo ni ijisho rya rubanda. Iryo jisho rya rubanda rero ni abantu nyine bari barahiswemo n'ubundi babumaneko, bakagenda muri za segiteri zose za Gisenyi, batunga agatoki abantu batsinsura. Avuga rero ko izo komite, buri komite yabaga igizwe n'abantu 20. Noneho ngo impunzi zimaze gutahuka, abo bantu bagenda mu masegiteri yose bakwirakwizwamo, ku buryo ngo nibo banatumye bari abacengezi batagira icyo bageraho, kubera ko abo bantu babaga ari mu masegiteri nyine ari ijisho rya rubanda, ari abamaneko bashinzwe kureba uwinjiramo uwasohotse. Iyo urebye mbese kaje gwakwa usanga ari we asa naho yashyize mu bikorwa politiki ya FPR y'ubu ngubu. Niyo mpamvu nti amateka dukunda kuyasubiramo. Iyo urebye ubu ngubu mu giturage kugerayo bakavuga ngo kujya kwiyanzuza, ukajya kumanza kwiyandikisha iyo uri umushyitsi cyangwa udatuye muri iyo segiteri, kumva bari abantu badasoba mu giturage, urumva ni nk'iryo jisho rya rubanda. Ziriya nzego zose zo mu giturage zirundanyijeyo, ntawabeshya ko kaje gwakwa atabigizemo uruhare mu kugira ngo babishyire mu bikorwa. Iyo Aide du Peuple rero yaramanutse ijya no muri za Masisi, muri za Kazimpunzi, baragenda batunga agatoki karahava. Ngibyo kuko byagenze kaje gwakwa. Murumva ko yakoze igikorwa gikomeye kugira ngo ubutegetsi bwa FPR n'ingengabitekerezo ya FPR yo gukora ubutegetsi, ngira ngo igitekerezo umuntu yavuga ko ari cye, ko ari we wagitekereje ndetse akagisangiza n'abandi bose kugeza ubu ngubu akaba ariko bikimeze. Murumva ko atari umuntu woroshye, n'umuntu ukomeye. Ngira ngo nubwo yageze agashwana na Paul Kagame bapfuye ibintu by'amafaranga n'ubukungu, ariko ngira ngo aho buzakera bazamuha umudari, kuko iyo atahaba nababwiye amafaranga yashoye muko yanganaga ubushize. Iyo atahaba ngira ngo ibyinshi ntabwo biba byarakunze.
ngibyo nguko igitabo uzagishaka yazagishakisha wenda nubwo bitakiboneka cyane. Ngaho murakoze, mwari kumwe na Musabyimana Gaspard.